Insinzi turayishimiye. Kuko mwari muri ku kibuga mwabibonye muri iminsi nta kipe ntoya nta kipe yoroshye ariko ikinshimishije kurusha ibindi nuko nk'abanyamakuru ngira ngo hari hamaze iminsi musa nkaho mugaragaza ko Bugesera izarekera APR ngira ngo iri nota aho rivuye murahabonye ntabwo ari ibintu byoroshye hari gihe rero bigorana rimwe na rimwe mu itangazamakuru bigasa nkaho bigiye kwica umukino ariko ikibuga kiba gisobanura byose nizere ko nyuma y'uyu mukino hari byinshi muzaguhindura muhwitura abagenzi banyu ni byiza ko abantu batangaza amakuru y'umukino uko bagenze bari ku kibuga kurusha kubivuga mbere ushobora gusanga hari ikipe imwe ibirenganiyemo kubera amagambo aba yumvikana ariko byose ni imikino twebwe nk'ubuyobozi iyo bigenze nk'uko turanezerwa niyo bigenda ukundi kandi twari kuryacyo ku bwanyu nk'abayobozi mubona wende ibyo bivuga ngo kurekera APR abona niba batari kuri Bugesera n'andi ma equipe by'umwihariko kuri equipe ya APR bituruka kuki bituruka hehe icyo nicyo mwagombye kumfasha kuzabaza ayo makipe yose kuko amakipe yose abivuga nta kipe tutaratsinda byava kuri iyo kipe bakadutega indi kipe ikipe yananiwe kutuhagarika cyangwa ngo idutsinde ikumva tugomba gutsindwa n'indi icyo gihe rero nicyo mwe mwadufasha byo nk'abanyamakuru sinzi ikibitera ariko twebwe ibyo dutoza ikipe y'ingabo kuko ni ingabo tubatoza gutsinda iyo rero batsinzwe cyangwa bakaduhariza ritazitarizo twe tuba barakurushaho ariko niyo pressure tubashyiraho twe nta kunganya dushaka nta no gutsindwa ni ugutsinda guhera ku mukino wa mbere kugera ku wa nyuma ariko football ni football uko bije niko tubyakira ariko abakinnyi tuba twabasabye gutsinda icyerekezo cya APR twagisobanuye bwa kenshi turaha abana b'abanyarwanda amahirwe kugeza aho tuzavugira ngo biranze burundu burundu buri muntu wese abibona ariko twe nk'ubuyobozi ntabwo turabona ko byanze cyane ko navuga ko ari akantu gatoya kataranozwa tutarahuza nuba 80% y'abakinnyi ba APR aribo bagize amavubi muri za mu mikino yagiye inyuraho mwarabibonye ikipe bakayivugiriza induru bavuga bati turayirokotse ndavuga amavubi sinzi rero ukuntu bagaruka bagera muri APR bikagorana nyamara mu gihe bagari igihugu biba bigenda neza rero tukavuga tuti turakomeza kugerageza iyo politiki yacu kugeza igihe tuzavugira tuti biranze nanavuze ko yari ikipe y'ingabo nk'iki kibazo yo mu kimbaza muri 90 byari kuba ari nk'uko ariko byadusabye imyaka ine kugira ngo dufate igihugu no mu mupira rero byo mbifatanye ni igihe kitaraba gusa umunsi byashobotse sinzi ko tuzanavayo tuzagumayo tukaba tuvuga rero tuti abana b'abanyarwanda baracyashoboye ariko umunsi twabonye byanze burundu nk'ubuyobozi kumva hari urundi rwego dushaka guteza imbere abo banyamahanga dushobora kubashakisha ariko ntabwo ari uyu munsi mu minsi ishize umukapiteni wanyu Tuyisenge Jacques yasezeye muri ekipe aragenda ntabwo ari kugaragara muri ekipe ya APRC byagenze gute mwamenye uko yagiye harakurikiraho iki mu tuhamakuru arambuye kuri kapiteni w'ikipe Tuyisenge Jacques abo birangora kubona uko ndi bugisubize kuko uhise umbwira ngo yaragiye ngo yarasezeye ndumva rero mpamakuru menshi kurusha y'ubuyobozi dufite ariko ubuyobozi bwa APR dukunze kubivuga twebwe APR irangwa na discipline ku buryo discipline tunatoza abakinnyi bacu ngira ngo niyo bajye baba aba 14 ariko bafite discipline kuri twe twaba dufite icyo twagezeho twe rero nta mukinnyi kamara cyangwa abakinnyi kamara kandi nta mateka muzi arayo ubuyobozi ari nayo abakinnyi ngo mukinnyi utagaragaje discipline isabwa tumushyira mu bihano byaba na ngombwa tukamusezerera uyu munsi rero Jacques Tuyisenge n'umukinnyi wacu ntabwo turamusezerera uyu munsi twamusezerera tuzababwira APR nta kintu dukora mu bwihisho cyangwa tureke kubwira itangazamakuru uko tubabona ni nako iyo tubasezeye tubahamagara tukongera tukabibabwira igihe ni igihe mu cyongereza baravuga ngo time tells igihe nicyo kivuga kirivugira cyangwa kikakubwira icyo wakora ariko twe turacyafite igihe nta kitwirukansa kuko twe turubaka abana b'abanyarwanda tubahubwo bubasha nigeze no kubivuga nti abanyarwanda barashoboye ntanga urugero gusa rwihuse niba mwashoboye kureba umukino wa nimugoroba wabereye muri Tunisia umukinnyi bavuga ni Imana Ishimwe Emmanuel ni Manzitira abo bose bavuye muri APR bavugwa n'izo kipe zifite ye nabo banyamahanga bujuje kuko iyo kipe twakinye nayo murabizi yari ifite abanyamahanga barenga 8 babanzamo ariko no Imana Ishimwe agenda akabona umwanya Manzitira akagenda akabona umwanya Bizimana Gihada aho yagiye akagenda akabona umwanya nabandi twumva nabandi babishoboye igihe rero twe turacyagifite nta kitwirukansa wenda nabona no kubwira abakunzi ba APR
nuko mwarimo bivuze abakunzi ba PL benshi tugira n'urubuga tubabwiriramo wena nabwira abafana cyane kurusha abakunzi barabizi ntacyo tutababwira igihe cyose tuzabona ku Rwanda rutaduha impano twifuza tuzahajya mu banyamahanga ariko nk'ubu si ukumena ibanga kubera yuko twebwe mbere yuko umwaka w'imikino urangira nubundi twa twabonye zatara nyinshi ari byo ejo bundi muzumirwa mubona nubundi twashatse muri izo mpano mu mvuga ku isoko rya Bayirito ubukuru tone dufite abakinnyi bagera nko kuri barindwi tuzazana tujyana nabo tubaha amahirwe nk'ayo twahaye bakuru babo cyangwa abandi bangana kandi bazabikora neza ariko kugeza ubu ngubu dufite ikipe nziza wenda nanavuga ko icyatumye no ku umusaruro utagenda neza uko bikwiriye hari ibyo mutajya musubiraho ariko tumaze iminsi dufite imvune numa munabibonye nabo bakinnyi babiri bagiyemo bwa nyuma Mugunga Bosco aba bantu bose n'abantu barimo kuva mu mvune bamaze iminsi bafite izo mvune coach bitewe nuko abiteganya akagenda bahime nota kugira ngo arebe ko bagaruka kandi bakaza bakabikora neza icyo gihe rero iyi gitego kimwe kibonetse mu mupira n'ibyapfirishwa ko yaramenyereje abantu ibitego byinshi ariko n'igitego kimwe kirabara kuko n'ubu twahe tukibuze twahe tugiye gutahana rimwe kandi twari gutaha tugapanga ibindi ndumva ruko nabivuga message yandi yaha bakinnyi imbere y'abafana abakinnyi tubategeka gutsinda kuba bari ku mwanya wa mbere n'ubundi ni wo mwanya wabo sinza ari byukuntu bahuvuyeho ubwo rero baragumaho kandi imikino ntiyoroshye kubakunzi ba PL ni ukubabwira tuti intego ni yayindi ni igikombe kimwe bibiri ibishoboka byose ibyo bashyiraho bavuga ngo ni igikombe u Rwanda rwashyizeho twagihatanira ni ukubabwira rero abafana n'abakunzi turacyabaha ibyishimo ariko bisaba process kugeza ku munsi wa nyuma Karera Hassan n'umukinnyi wa PL yadusabye kujya gukora ubukwe umuryango w'abahanze tumuhaye mahirwe ni ibyo ngibyarimo abakinnyi ba PL bongereye amasezerano dufite abakinnyi bagera ku 9 kuba twongereye amasezerano imyaka itandukanye harimo abafite imyaka 3 harimo abafite 4 iyo rero amasezerano yaba atarageza igihe twe kenshi twongereye umuntu amasezerano asigaje umwaka iyo bagifite icyo gihe kindi ntacyo bakitwirukansa kuko nabakinnyi ba PL nabo barabizi ni umuryango ntacyo tutaganira nimubona rero uyu munsi twongereye batatu batanu kuri 10 mujye mumenya ko ariyo mpamvu nta mukinnyi wacu amasezerano ashobora kurengaho kubya Jacques Tuyisenge nabivuze ariko nakongera nkabisubiramo twebwe tugenda kuri discipline Jacques Tuyisenge yavuye muri camp adasabye uburenganzira kandi ni kapiteni ashobora kuvugana na perezida ashobora kuvugana na coach ashobora kuvugana n'uwo ari we wese chairman wa PL nkanje ngira ngo murabizi n'umumotari wari wese arampamagara uretse n'uwo na kapiteni w'ikipe yanjye nkamwita bisahere yose icyo gikorwa rero twe ntabwo twagifashe nk'ikintu cyoroshye kuko ni kapiteni agomba guhanwa birenze iby'abandi ari mu bihano rero igihe tuzumvira ko bihagije tuzabamenyesha namwe muzaba mubibona mu kibuga umupira ni ikintu gitandukanye n'ubuzima busanzwe mu cyongereza baravuga ngo umupira ni ikintu kiri dynamic ni ikintu kigenda gikura ntabwo gihagarara kuvuga rero ngo hari barindwi baza buriya nuko hari n'abandi bashobora gusohoka kuko twumva umusaruro baduhagije ariko kenshi niba muzi interview natanze ubushize bifuzaga abakinnyi 15 mu bakinnyi dufite twarekuye abakinnyi ngira ngo batageze kuri 5 nabo n'uyu munsi baracyakenewe hari nabo dufite kubera yuko ikipe zagomba kuba twara zatugeze iti aba bantu baje mu masezerano hagati ni mudufashe mube mubafite kugira ngo batangirane nabo umwaka abo bose rero turabafite kandi amazina sinayasubiraho ariko murabazi benshi bagiye muri za test muri barindwi tuzabonamo abagendanye n'ibyo twifuza bitewe nabo turekuye kugira ngo baze buzuze umubare w'umubare dukeneye dusoze nenda fandi sinzi niba muri bunyemerere nk'abanyamakuru tugira umwanya wo gucukumbura tugashakisha hari muri vuga yuko Adiria ashobora kuba hari ikipe muri South Arabia yamwifuje ko ndetse hari ibishoboka ko ashobora kugenda wenda uyu mwaka urangiye ese gahunda ya Adiri wenda amasezerano ese ameze ate ese iyo kipe irahari hari yamwifuje bimeze bite by'umutoza by'umutoza mukuru coach Adiri ni coach wa PL ariko nk'uko nabivuze umupira uri dynamic ashobora kuvuga ati jyewe wenda igihe kirabaye nicyo cyangwa aba barampa ibirenze ibyo mwampa
akaba yahitamo gusezera nkuko yahitamo no kugaruka murabizi cyane kuva yabona izi record za Biten n'imyaka abantu hara sina Saudi Arabia gusa na Qatar iramukeneye ni wabo muri Morocco baramusabye biri rero mu bubasha bwe ariko twe twamweretse icyifuzo cyacu na gahunda ya Per ifite y'igihe kirekire yemera ko tugendana muri ibyo bihe ubwo rero habayeho kuba twatandukana yabye biturutse ku mpande zombi ariko nibura coach adiriba ha Per natwe tukamwubaha ibintu byose dushobora kubikora mu bwumvikane ibiganisha mu nyungu z'umuntu ntabwo tubitambamira nk'uko n'abakiri mwabibonye baba 10 baragenda baba barindwe bakadusaba kujya gukora test tukabarekura ntabwo Per ari ikipe igundira nk'uko kera bigeze gusa nk'aho bashaka kubiturega guhera rero kumutoza kugera ku mukinyi ye uretse na numukinyi na bakiti kit manager nk'aba Tupac aramuse harahajya haramahirwe turamwemerera akagenda